abarezi iyo babona twubaka inzu bakaba bamaze igihe kingana gutya bataratwishyura baba bumva nta bwoba bafite nta n'isoni bafite zo kuryama mu nzu zabo kandi no musenta ya 19 koko niyo kitwishyurira baje bitwaje ngo corona ngo ntago bazatwishyura reka iki gitondo tugende duhita tubishyuza ukwezi kumwe n'ubwo bamazemo abiri tubyirengagiza naya twima turamunera inzara iranyishe urabona ukuntu nano no Pito wicaye nk'uwapfuye What? Ahora niki papa wari ajara hepfo kwitora nyumvira nk'uyu mupeti bana uravugisha ukuri tugomba kumusangayo tukamwishyuza Nikosha none ryukanyara randero disimeruka yamarika utekereza ko inzuri Mariya Yesu ase ko mbona mu mvyekeye n'ibyinyo bibi wajyanisa byinyo yayoje karisimbi aho nta mahoro bavandi Hey ngiye boss nkinizi nzuri kubwira ibyo bigambo nk'ibyo byose ase boss urumva we ibyo bintu nabikubwiye nakuno muvandimwe arinjye ngo ninjye ngiye mukomeje no kunyishyuza baje no kubashibeze kuko batubwiye yuko tuzongera kwishyura corona ruko yarangiye Yesu janizo nkweto ese miniki asa amuvandi nawe uko nibafanye imana Jason boss kizo mwibuke ukanda subscribe ibaruramari accountants hamwe n'ikoranabuhanga networking uwize muri apeka Kabarondo ahura n'indongozi mu bahanga kuko ari ikigo kimaze kuba bukombe yewe gifite abarimu bafite uburambe mu kazi kabo gerere mu karere ka Kayonza nawe wifuza kwandikisha abana bawe waba uri Kigali cyangwa se mu ntara